nuko bashatse gukurikiza murumuna wanje biranga kugira ngo mama rero ko yabyara umuhungu yego ntibyakunda burundu biranga byanze rero papa nyango ntabwo yabyumvise ko abyaye abana b'abakobwa gusa bya mu muryango wabo ni wenyine byari bibayeho ananirwa kubyakira rero aratangira akajya tubwira nabi amagambo mabi akajya kubwira mama ko atabyaye atari umuntu gatore gutya niba byawe wabishobora gutya kararemereye kararemereye cyane iyo ni ya bitanu harimo nyinshi iyo nari kuyinogoramo agaciro k'igiceri ni agaciro k'igiceri kuko natangiye gushyiramo ari ibiceri gusa ashyiramo agaciro k'igiceri aho kuyabyinira aho kuyasindira aho kuyajyana muri za mekapu n'ibiki amafaranga se yinjiriraga yinjiriraga hano hejuru wabonye hejuru ugenda ushyiramo duke duke tugenda twegerana bingana gutya se nyamaye ku buryo z'amafaranga yitsindagira gutya bigashoboka cyane rero niba nta nyamaye nyamaye se turayabara tuyashobore aya mafaranga ntabwo twayarangiza ntabwo twayarangiza nshaka ko tuyabara se urashaka ko tuyabara dufite studio ikora amafoto nziza cyane twayubatse ku Kacyiru ukeneye kuza gufotoza umwana wawe wowe n'umugabo cyangwa wowe na sheri wowe na fiance cyangwa wowe ubwawe watugana tukakuyobora neza ku kazu k'amazi kuri kaburimbo neza ni kuri kaburimbo ntabyo gukandagira mu bitaka 0 7 8 2 3 5 1 3 ukabukinga appointment yawe ubundi tukagushyira ku cyangwe yego reka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko aho uri mu bice binyuranye by'isi ubuzima bumeze neza cyane niba utameze neza kandi ndagukomeza nkubwira yuko isi tubamo bibaho mu buzima bwa muntu ntabwo ibihe bihora ari byiza haba igihe cy'ibihe bibi hakaba n'igihe cy'ibihe byiza yakoze bya bindi uzi bikomeye mu buzima bwawe ukaba uriho uyu munsi uhumeka n'ibisigaye zabikora nta mpamvu yo gucika intege byose birashoboka ndashaka kubanza kukubwira ahantu wakwambarira imyambaro myiza cyane hano igikondo bahita muri GC cyangwa Jiva Collections bafite imyambaro myiza kuva i Burayi bafite t-shirt nziza bafite amapantaro meza bagira shades bagira utuntu twa fresh ku muntu w'umusirimu hano i Kigali ukambara neza muri Jiva Collection 0 7 8 9 5 3 8 2 aho ni igikondo muri Jiva Collection nakiriye uyu munyarwandakazi ariko aritonze koko tuvugana kwambwira utuntu twinshi numva umeze neza ariko akaba witonze akaba ari umukobwa wagerageje gushakisha ubuzima i Kigali birashoboka bigoranye ariko yakoresheje strategi zitandukanye uyu munsi araza kubereka igikorwa gikomeye yakoze nawe ubwe ntabwo azi ngo kimaze kugera hehe kirangana gute mu buryo kugira ngo yereke n'abandi bajene ko bishoboka ko umuntu yarya duke akabika twinshi cyangwa se ukarya twinshi ukabika duke nabyo birashoboka bitewe n'amahitamo yawe reka mbanze mwakire mu kiganiro ubundi twinjire mu nkuru ye neza ikaze mu kiganiro ikaze cyane ikaze Clarisse murakoze cyane ndashaka kuvuga ni morale ikaze murakoze biragenda biragenda umeze neza umeze neza uhora utuje bingana gutya se rero ntabwo ari buri kintu hano ni mu kiganiro rero ugomba kuba umunyarwandakazi witinyutse uzi kuvuga ukaganiriza abantu hatutaza kugera mu rugo wakwireba ukumva urisetse kubera ko byakonaniye kuvuga cyangwa wavuze gake si byo se ngaho ibwira abantu nitwa Clarisse Uwizeyimana navukiye i Butare mu bitaro bya Mamba ariko iwacu ni mu karere ka Nyaruguru mu karere ka Nyaruguru mu karere ka Huye niho navukiye ni naho nakuriye kugeza ngize imyaka 8 yego nakuze iyo myaka 8 ya mbere nabaga kwa nyogokuru ubyara mama nyuma y'iyo myaka nibwo nagiye
njya iwacu mu karere ka Nyaruguru. Yego, mvuka mu muryango w'abana babiri b'abakobwa. Tutarageraho ngaho rero Clarisse, ndashaka ko ubanze ukabwira abantu uri muntu ki mu buzima busanzwe, hanyuma ibindi biza nyuma. Clarisse, ndi umumama w'umwana umwe n'umugabo, nkaba nkora muri salo mu bijyanye n'ubwiza, nkaba nkorera muri salo iri hari i Remera ku muhanda w'amabuye uzamuka ujya kwa Rwahama ku mupapa w'umugande witwa Kizito. Nkorera kwa Kizito, abantu benshi barahazi mu buzima busanzwe. Uwo nguwo mama rero agomba kuba ari umushapu, sibyo? Umuntu ubashije gusunika akatuzanira umwana mwiza ku isi ntabwo akwiye kugira ntuzi. Reka noneho twinjire mu nkuru yawe duhereye aho ngaho Nyaruguru cyangwa se mu murenge wa Mamba, ngira ngo ni umurenge ni ibitaro byitwa Mamba. Ibitaro yego, duhereye aho ngaho Imamba, ariko aho Imamba ya Butare kuri kaminuza, hakaba ni ya Butare kuri kaminuza, kuko ari agace twitaga Mamba. Naho ngaho ari ibitaro niko numva nyine hitwaga Imamba. Yego, reka twinjire rero mu nkuru yawe. Kuva icyo gihe ku myaka 8 kugeza none aha ngaha, ari nabwo uri butwereka kari agaseke. Ku myaka 8 nibwo urumva, mbere y'iyo myaka 8 nabaga kwa nyogokuru ubyara mama hamwe na mama wanjye, kuko papa ntago yari ahari. Yagarutse rero nyuma y'iyo myaka 8 biba ngombwa ko tujya kubana nawe nyine iwacu i Nyaruguru. Turagenda, tugezeyo mama urumva nari umwana umwe kuri iyo myaka 8 hafi 9 barankurikiza nyine babyara murumuna wanjye. Murumuna wanjye nawe aza ari umukobwa. Yego, aza ari umukobwa. Nyuma yabwo bashaka nawe kumukurikiza ariko ntibyakunda. Ubwo biba ngombwa nyine ko duguma gutyo turi abana babiri b'abakobwa. Ubundi njye sinanajyaga mvuga ko tuvuka turi abakobwa gusa, hari n'abantu benshi bazi ko ngira musaza wanjye. Numvaga biteye isoni, nkumva nyine nta muntu ushaka kubwira ko tuvuka turi abakobwa gusa. Byavuye heze kuba waterwa isoni n'abo muvukana, Clarisse? Byavuye ko urumva papa akunda kubwira mama ngo ntabwo yigeze abyara. Ariko papa abwira mama? Yego, akamubwira ngo ntabwo yabyaye, kandi duhari turi nk'abana, ariko ubwo najye nkumva nyine si turi nk'abana. Ukumva ko ndakuvuga ati ntabwo wabyaye, wowe unciriye umuryango. Nuko nyine nawe ku telefone yo kuba wavuga ko ufite abanyeshuri twiganaga bari bazi kungira abasaza banjye, kubera barambazaga nyine abangira abasaza banjye na barumuna banjye. Nuko bashatse gukurikiza murumuna wanjye biranga, kugira ngo mama rebe ko yabyara umuhungu. Yego, ntibyakunda burundu biranga. Byanze rero papa nyango ntabwo yabyumvise ko abyaye abana b'abakobwa gusa, bya mu muryango wabo ni wenyine byari bibayeho, ananirwa kubyakira. Rero aratangira akajya tubwira nabi amagambo mabi, akajya kubwira mama ko atabyaye atari umuntu. Nuko uri muto ibyo bintu bibona ubikuriramo? Nari muto, kuko murumuna wanjye urumva we yari uruhinja, we yari muto ndamuruta cyane. Ubwo ku myaka ngeze mu wa gatatu segonderi, urumva andi mashuri yose najyaga kwiga n'ubundi ntagiyeyo, nabaga ngiye nko kuruhukaho cyangwa se kugira ngo wenda ndeke kuvunika cyangwa se gukomeza kumva amagambo mabi. Ngeze mu wa gatatu segonderi ndakora sinatsinda, mbonye ntatsinze n'aya mashuri ya nayini yari ariho, ariko nyine mbona n'ubundi kujya kuyiga ntibiri gukunda. Niko kubwira mama rero ati ngiye kuza i Kigali. Bimubwiye ntabwo yabyumvise, yari amakaniye cyane ariko arabyanga cyane. Wari ugiye kuza i Kigali mu biki? Nari ngiye kuza kwaka akazi ko mu rugo. Uvuye mu ishuri? Ishuri nari ndangije gukora mu wa gatatu, mbona n'ubundi sinatsinda, kandi mbona n'ubundi kujya kwiga muri nayini ntabwo bari kumpa amafaranga yo kugenda ngo nkomeze. Ubwo nyine biba ngombwa ko mbwira mama ati ngiye kujya i Kigali. Mama arambwira ati ntabwo wajya i Kigali, ubona ukuntu abana b'inaha iyo bagiye baza batwite, kandi ukabona papa wawe ukuntu ameze, noneho ntago namukira. Ihangane ugume hano, ubwo nyine Imana ifite ukundi izabigenza.
ubwo njewe mbona arabyanze none ndambwira rero ubwo byanze nje ngiye kugenda ubwo ngiye kugenda utabinyemereye ariko ndagenda ubwo noneho byagezeho nyinabonye ko natsimbaraye arabyemera yego arambwira ati genda ariko uzirinde umuhungu ari wese wagushuka nanjye ndamwemera ndamubwira nta muntu uzanshuka ubwo ndaza ndaza nari nta muntu umwe twari tuziranye usibye umwana umwe nyine wari wandangiye akaza ahantu ndaza nza mu rugo ahantu Kicukiro urugo nahereyeho nta hantu uzi upfa kuza gusa urumva narinje kuri telefone uwo mu mama narinje gukorera anyoherereza umuntu uza kumfatanya bugogo araza arantwara ariko nyine urabyumva nawe umuntu wari uvuye mu cyaro bwa mbere nageze I Kigali nkajya mbona ngeze nko mu yindi si nkajya mbona ibintu byose sindi kubibona nkabona simbyumva ku buryo njyanga iyo ataba muri urwo rugo natungukiyemo rw'abantu beza nta nubwo biba byarakunze byari mu mwaka byari muri 2014 nibwo naje I Kigali 2014 ejo wundi waje I Kigali uje mu kazi ko mu rugo 2014 ndaza ngeze I Kigali nkajya mbona ibintu byose nkabona ndi nko mu bintu bishya nyine nkabona ndi nko mu ijuru no kumenyera birananira kumenyera ibintu by'I Kigali birananira burundu kandi nari nabwiye Imana ati Imana uzamfashe sinzasubira iwacu nari nabuze ati uko byagenda kose ntabwo nzasubirayo nza niyemeje ko ngomba gukora uko nshoboye kose sinsubirejo ndaza ngezeyo natungukiye nyine aho Kicukiro nsanga n'umupapa n'umumama bafite umwana umwe biranyorohera kuko hari abandi bakozi nge nsanga nje kwita ku mwana gusa binatuma ntajya mu bintu byinshi byabo kuko ibintu byose nafataga narabimenaga rero byatumye ntajya mu bintu byinshi kuko yarumva nitaga ku mwana gusa abandi bakita ku bindi ubwo ndahakora nahakoze nk'imyaka nkingahe kuko muri iyi myaka maze yose I Kigali maze gukorera ababosi batatu akazi ko mu rugo aho ngaho Kicukiro narahabaye mpava ngiye ahandi hano Kibagabaga ngeze Kibagabaga nahise ntekereza kuba ko n'ubu nena navuye mu rugo mbwiye mama ati ngiye gushaka amafaranga 100,000 ninyabona nzahita ngaruka none ngende nge kwiga ahantu bigaga kudoda wishakiye amafaranga nabwo ati ndagiye nzashaka 100,000 nimbibona nzahita nzi urumva nageze aho Kicukiro nakoreraga 15 noneho ngize 60,000 ndakeka ndakumbura nkumbuye subira mu rugo ngiye mu rugo urumva ya mafaranga naragiye ngurira mamamo ibitenge n'amatike na murumuna wanjye imyenda n'ubundi arashira kandi nari nabwiye ati n'ubundi nzakora igihe gito nkorera 100,000 n'ibyuzura nzahita ngaruka ubwo yo nari nakore bwa mbere abarashize n'ubundi ndagaruka ndatangira nayo ngezeje muri nko muri 70 nanone ntongera ndakumbura n'ubundi nsubira mu cyaro ubwo urumva ko n'ubundi amafaranga yo byarananiye kuyabika ubwo navuye aho ngaho Kicukiro mava ntanahavuye neza kandi bo bari abantu bemeye kumbera umubyeyi ariko njye sinabimenya numvaga ko n'ubundi nta muntu wankunda wenda kuko na papa yari yaranyanze numva nta muntu wankunda kandi bo bashakaga nko kumbera umubyeyi kuva icyo gihe cyose ukura papa avuga ko mama atabyaye ntabwo papa yongeye kubakunda kuva icyo gihe oya ntabwo yigeze adukunda kuko yatangiye icyo gihe nyine abonye kubyara umuhungu byanze aratangira kuko ndibuka ko navuye I Kigali ku nshuro ya mbere ndataha ngeze mu rugo papa yanga kunsohoza ibyo najyanye yanga kubiryaho yarahabaga ndinda ngaruka I Kigali ku nshuro ya mbere yanze kunsohoza ubwo navuye aho Kicukiro nza gukorera Kibagabaga nje Kibagabaga ndahakora naho imyaka igera nko muri 3 ndangije meta saba maruja wanje yuko
najya kwiga ibintu bijyanye na salo. Noneho mbimusabye arambwira ntabwo byakunda kubera akazi ubona kenshi kaba hano ntabwo bishoboka ko wajya ujya kwiga ngo unite ku bana kuko ho nitaga ku bana. Ndamubwira ati njye nabishobora uza nk'amahirwe igihe nzabishobora nzajya njya kwiga nzajya nzinduka kare nkora akazi hanyuma njye kwiga. Nuko arabyaga burundu. Noneho nigira inama kubera ko nabonaga bankunzemo nigira inama yo kumubeshya. Ndamubeshya ndamubwira ati rero kubera ku ishuri ahantu nari ngiye kujya kwiga namaze kwiyandikisha. None ubwo nimba wanze kwemera yuko njyewe ngenda nkajya ku ishuri ubwo ngubwo ndategereza ushaka undi mukozi ariko njyewe nyine ngomba kugenda nkajya kwiga. Kubera ukuntu abana bari bamaze kumenyera n'uburyo nabo ngo bankundaga arambwira ko nimba wiyemeje ko uzabishobora kujya ubyuka kare ugakora akazi ukajya ku ishuri ukabishobora nta kibazo. Mbona arabyemeye mu by'ukuri yabyanga nta hantu wo kujya nari mfite. Nuko napimye amahirwe ndavuga ati reka mubwire ko nabonye aho kujya kandi namaze kwiyandikisha kugira ngo wenda ndebe ko yemera kundekura ngo ngende cyangwa se avuga ati guma hano n'ujya ugenda. Yego arabyemera arambwira ati uzajya ugerageza uzinduke ugende. Twatangiraga ishuri saa mbiri tukarisoza saa saba. Abana bajyaga ku ishuri mu gitondo saa moya bakagaruka saa kumi n'imwe. Urumva nagombaga kubyuka kare nkabategura bakajya ku ishuri nkagaruka saa saba bataragera mu rugo. Yego ndagenda agatangira nabyukaga saa cyenda saa mu gitondo ngakora akazi abana bakabyuka saa kumi n'imwe n'igice abategura hanyuma bakagenda nanjye ngasiga nkoze amasuku ahashoboka ngahita ngenda saa saba nanone nkagaruka nihuta nkaza mu rugo bakagaruka n'ubundi naje n'ubundi ibintu biri tayari. Yego ndabikora mu gihe kingana n'umwaka neza umwaka umwe ndangije kwiga. Icyo gihe mabuja wanjye yari aziranye n'uwo mu papa witwa Kizito amusabira stage. Twari tugeze mu wuhe mwaka? Twari tugeze mu mwaka usaba stage kuko salo nyimazemo imyaka itandatu. Ubwo hari 2019 yego 2019 noneho stage yemera kuyima ariko stage n'ubundi nayikoze nabi kubera ko stage ubundi iyo uyikora ugendera rimwe n'abakozi ukanataha rimwe n'abakozi kandi njyewe urumva n'ubundi nari mu kazi ntabwo nubwo yansebe stage yaretse kumemba cyangwa se ngambwire ngo va mu rugo. N'ubundi nakomeje akazi noneho ubwo urumva n'ubundi abana bagenda saa moya akazi katangiraga saa mbiri ariko urumva abastajeri kubera bakora n'amasuku babisaba ngo bahagere nka saa moya n'igice. Rero njye nkahagera buri gihe nakererewe nkanataha kare ku buryo abakozi nyine bose bavugaga ati uyu nguyu ntahagaze ibintu arimo nta n'ubwo bamuha akazi ntibinashoboka kuko ntabwo nakoraga nyine kuri sisiteme bakoreragaho. Yego ndabikora nyine mbikora nabi urumva stage nayikoze nabi ndayirangiza nyirangije nisubirira mu rugo mu kazi kanjye. Ubwo hanyuma y'amezi nk'atatu ndangije stage umwana umwe twari twakoranye agira impamvu ituma asaba uruhushya kuwa gatandatu. Urumva kuwa gatandatu haba hari akazi kenshi mu masaro biba ngombwa ko bosi amubwira ko agomba kureba umuntu umusigariraho. Ahita ambwira ko afite kugenda njyewe nimba nabishobora naza amusigariraho. Ndamubwira ati ndasaba uruhushya numve ko bishoboka nibanyemerera ndaza. Twabanaga n'umukobwa ndabimubwira namubwira ati mbabarira unsigaranire abana ngende njye gukora icyo kiraka nzakuguriramo fanta. Uwo mukobwa yari umwana mwiza arabyemera abana ndabamusigira amabuja ntabwo yari ari mu Rwanda ndagenda uwo munsi ndakora
nkora nyine nk'umukozi kuko naje nari naje nk'umunyakiraka ndangije akazi nimugoroba nibwo nahise mbwira bosi nabwira nitwa gutya ningabire ari wampamagaye ngo nze mufashe kubera atarahari ariko nihaboneka mu mwanya w'akazi muzamumagare arabinyemerera ambwira ngo umwanya nuboneka tuzaguhamagara hashize nk'icyumweru cyangwa se icyumweru n'igice arambwira ngo yabonye mbikora neza nta kibazo naza mu kazi urumva ndacyakora ka kandi kanjye ko mu rugo ntaguma buje nari nambwira yuko ngomba kugenda ahandi mu kazi ubwo naramusezeye ndamubwira ati nabonye akazi kwa Kizito kubera bari baziranye nawe arambwira ati nta kibazo ntago nareka utagenda kandi wararaye amajoro wiga nta kibazo uzagende mu kazi ntago yahise ambwira ngo ugende ushaka aho kuba ahubwo nakoze n'ubundi ntaha mu rugo nuko nyuma nka nyuma y'ukwezi cyaswe nyuma y'ukwezi n'igice mbona si byiza gukomeza kuba mu rugo rw'abantu n'ubundi nabonaga nta kubatagize ndavuga reka mve mu rugo ngende nshake geto noneho njye nkora mba muri geto ndagenda njya muri geto ntangira ubuzima bugoranye cyane kuko urumva mama yarabyemeye kujya muri geto uwo mama yarabyemeye ndavuga mama wawe mama wanjye mu cyaro akamenya yuko umwana we agiye kwibana n'ukuntu Kigali umukobwa avayo baramuteye ntago ari kubyanga kuko yaranyizeye yaranyizeye nari narabimusezeranije yuko ntashobora kubikora noneho naragiye muri geto ntange ubuzima bwo muri geto wa mugani ni naho n'abo bahungu babonera umwanya wo kuza wenda kuba bagushuka ndagenda mba muri geto ntangira akazi 2019 nibwo natangiye mu ntangiriro ndatangira akazi ndakora icyo gihe nahembwaga 50,000 ariko muri uko kujya gutangira akazi nagiye n'ubundi ngiye kwibana ndagenda njya kwibana njya muri geto ahantu twatahaga nijoro nka saa yine umunsi umwe ndataha ari nka saa yine nashye nsanga umujura mu nzu yanjye kandi nari njyenyine umujura musanze mu nzu nabaga mu nzu ifite urugi rwa metalike ariko ngakingisha akagufuri gato naratashye nsanga harakinguye hegetseho noneho imvura yari yaguye natekereje ko ari nk'umuyaga wasunitse urugi akagufuri kagaturika ngiye gusunika urugi nanjye sinita ko hashobora kuba hariho umujura kuko nabaga mu gipangu kirimo abantu benshi sinabyitaho cyangwa mbaze abantu uko byagenze ngiye narasunitse nawe akajya asunika yagira ngo umuhungu twari dutahanye kugira ngo abanze yinjire nkajya nsunika nawe agasunika nyuma ndasunika nyango yari amaze kubona ko undi yinjiye ndasunika noneho arareka ruragenda ahita asohoka arasohoka araniga yaranize ukuntu arankunjugunya nkariya ahita yiruka nanjye ndahaguruka ndirukanka ndagenda njya mu nzu yo kwa nyir'inzu ngwamo gutya nicaye sinavuga nahubwo abantu bo bariruka bo baravuga uyu muntu se ushaka agacano ntavuge barirukanka bose baza kuntabara noneho mbonye hashize umwanya ntawe uje kuntabara nibwo nahereho noneho ndavuga ati umujura bagiye nyine basanga yagiye icyo gihe nibwo natekereje kongera gusubira aho navuye mu kazi kanjye ko mu rugo ndavuga ati ubuzima bwo muri batwaye ibintu byose iyo ntago babitwaye nasanze nafite valise ebyiri nasanze yazimeniye hasi ari gupakinga muri imwe kuvuga ngo nta kintu na kimwe yatwaye usibye isaha yari iri ahantu ku kameza natekereje gusubira mu kazi uwo mama niwe ambwiye hoya komeza wicike intege shaka abandi bantu mubane bizashoboka wisubira inyuma ubwo n'ubundi ndagenda nshaka abandi bana turabana ubwo muri uwo mwaka wa 2019
nkaba nari mfite umuhungu twakundanye kera n'ubundi dupangamo ubukwe. Ubukwe twabupanze njye ntabishaka. Njye ntabwo nashakaga. Washakaga iki? Ntabwo. Ubundi urumva umugabo njye nasabye Imana nkigiye i Kigali ntabwo nashakaga umugabo uzakora ubu uzambwira ubukwe cyangwa se ngambwire ngo agiye kunyereka inshuti ze numvaga nshaka umuntu tuzagenda twibanira gusa. Mutabanje ubukwe? Numvaga ntabishaka. Kubera iyo utashakaga ubukwe? Numvaga kubera ko numvaga n'umugabo njye ambwiye ngo ambaza ibyerekeye inkwano ndamubwira ntabwo inkwano ari ngombwa. Kubera iki? Kubera ko papa yakunda kuvuga ngo ntabwo yabyaye kandi akabivuga n'ubundi mpari. Kandi ukumva ari we bagomba kuzaha. Aha. Rero nkumva n'ubundi kuba yavuga ngo ajyanye inkwano iwacu ku muntu utarigeze wemera ko yabyaye nkumva si ngombwa. Ubwo aravuga ati rero tugomba gukora ubukwe. Nkamubwira ubukwe ntabwo ari ngombwa ahubwo wenda dukore umurenge. Dukore umurenge wonyine. Umugabo wanjye umurenge miryango ntabwo yari afite inshuti bakamubwira ati si byiza ko wakishingira. Ubwo mu by'ukuri twakoze ubukwe njye ni nk'aho ntari inanabizi. Kuko sinari nzi n'ahantu ubukwe bwanjye buzabera. Ngo mvuge ngo nagiyeyo ngo kuhareba umunsi w'ubukwe nibwo nahinjiye ubukwe buraba abantu ubundi ni nk'imana yonyine yabikoze ni imana yakoze ubukwe ubwo bukwe buraba turataha ubwo nyuma y'ubukwe papa waramutumiye nababatumiye bose muri rusange baraza araza baza mu bukwe bukwe buraba burarangira nyuma y'ubukwe noneho ahubwo ikintu cyambaje nanone mu buzima nanone ni ukubera natinze gusama inda natinze kubyara umwaka urashira tutarabyara ntangira kwibaza ko wenda ari bya bindi byo kuba n'ubundi papa aravuga ngo nago ngo mama ngo nagabyara nabona akanavuga ngo njyewe nduwa mama avuga ati buri kintu cyose nsenyanganya avuga ati mana uzame kubyara byibuze mama yeye kuzicwa n'agahinda ko atabyaye abo bana papa yashakaga nanjye wenda simbyare ugezeyo bita byanga njye nageze mu rugo biraka njye kingana n'umwaka ni nacyo gihe nahangayitsemo kurusha ni nacyo gihe navuze yuko nshobora kuziyahura biramutse iyo byanga burundu kuko numvaga nta yindi mpamvu ufite yo kubaho numvaga ko mama naba muteye agahinda karuta noneho ako yanyuzemo mbere yuko naba nari narashatse nyuma y'umwaka umwe birakunda ndasama ndabyara ubwo nari ngikora n'ubundi muri saro maze kubyara sasa amafaranga asa naho abuze amafaranga arabura mu rugo mbona ibintu nyine birahindutse byose birahinduka amafaranga arabura noneho nyuma yo kubyara urumva iyo ubyaye twe mu kazi kacu ntabwo baba baguhemba nyuma y'amezi abiri ngira ngo n'igice nibwo natekereje gusubira mu kazi yego nasubiye mu kazi nasubiyeyo urumva nari nabyaye bambaze nsubiye mu kazi akazi karananira kubera nta mbaraga kandi ubundi nari umuntu nyine w'umukurajeri ariko kubera ukuntu nari ngiye mu kazi aribwo ntibyara kandi bambaze akazi gasa naho kananiye ubwo abamama nakoreraga ni abana beza cyane na bosi ngira ngo bararebye baravuga ati umuntu babona nyine ntago ndakomera bosi ahita avuga ati wowe uzajya ukora ku wa kane no ku wa gatanu no ku wa gatandatu no ku cyumweru indi minsi itatu ya mbere ujye uba uri mu rugo ngira ngo wenda iyo minsi isa azajya mpemba ariko ukwezi gushize kwa mbere mbona arampembye ubwo noneho nyuma nibwo navuze ati tugomba gushaka ikindi kintu cyo gukora kubera ko nabonaga akazi twakoraga urumva twishyuraga inzu umugabo wanjye nawe yahembwaga amafaranga make twakwishyura inzu n'ubundi nkabona ntabwo biri kuvamo nsubiye mu kazi nsanga ku kazi iwacu bagiye gutangira isosiyete ikibina cyari gutanga 50,000 ku kwezi
kandi nge nahembwaga amafaranga ari hafi ya 50. Umugabo wanjye nawe agahembwa amafaranga ari hafi yayo twishyura inzu. Urumva n'ubundi iyo ntanga icyo kimbi na cya 50 nawe akishyura inzu yahwaniraga amafaranga ni nkaho byahwaniragamo. Ariko ndataha mbibwira umugabo ndamubwira rero twarabyaye na pampa dore zisigaye zibura tugomba gushaka uburyo ki twashaka ikindi kintu dukora. Umugabo wanjye ndamubwira yuko ku kazi bagiye gutangira ikibi na cya 50 numva ntari kubyumva neza. Ndamubwira njye nzabigerageza ariko hagati aho amafaranga n'ubundi nabonaga ya tipu ngereranije yari menshi. Wowe ugiye gukoraga iki muri salon? N'ubundi nafuraga mu mutwe nka defesa nkanafuraga mu mutwe. Amafaranga mbona ya tipu nkabwira n'ubundi dore ntago njya ntaha wenda nta mafaranga na make ntahanye reka ikiro kibina nkijyemo tuzagerageza uko dushoboye tuzagishobora bizakonde tuzagera turya tipu. Tuzajya turya tipu ubwo iyo tipu itabonekaga mu nkabyaramo ntago yapfaga kubura ntago ku munsi najyaga ntaha nta gihumbi mfite ntago byakundaga kubaho. Ubwo noneho turabikora kwezi kwa mbere amezi abiri nafashe ku mwanya wa gatanu twari abantu icumi natwe 12 ubwo umuntu yafataga 550. Ubwo ya 550 nayafashe mu rugo n'ubundi ku ivuko byaranze mama atakiba mu rugo na murumuna wanjye. Kubera iki papa n'ubundi byari byaranze baravuye mu rugo baravuye mu rugo byaranze burundu. Ubwo n'ubundi ahantu babaga nigenda nabishyuriraga inzu mama n'ubundi nigenda mwishyuriraga inzu. Ubwo icyo kibina nagiye kukigabana mama naramubwiye ati nari maze kubyara ndamubwira n'ubundi dore nta kuntu mfite n'ubundi ntabwo mfite amafaranga yo guhemba umukozi cyangwa se iki ngwino mu rugo murumuna wanjye nawe yarigaga. Icyo gihe nabwo baje ari mu kiruhuko yarakoze tronkome ndamubwira ati nimuze mu rugo binyorohere kubitaho mwese kugira ngo nje ndeka kuba amafaranga mbona nyajyana ahantu habiri. Arabyanga pe arabyanga burundu ndamubwira rero nimba ubyanze ubwo sinzi ko ubwo icyo nzajya mbona uzajya ukibona icyo ntazajya mbona ujye wihangana. Nyuma aza kubyumva aremera araza aje aza ngiye gufata cya kibina amaze kugifata nahise ntekereza ikintu cyo kugikoramo kubera ko mama yabaga mu rugo ahangayikishijwe no kuba wenda ko amvuna ko kuba ari nk'umutwaro mu rugo kandi nyamara ntabwo byari byo kuko urumva n'ubundi iyo najyaga ku kazi namusigiraga mu rugo nkumva ndatuje. Maze kubona ayo mafaranga 550 nahise ntekereza ikintu cyo kuyakoresha ndavuga ati kubera mama ari mu rugo ngiye gucuruza ibintu by'amafu y'igikoma kugira ngo njye mbirangura mbimuhereze mu rugo abitunganye abakecuru baba bazi ibintu byo kugosora abitunganye abironge njye mbijyane aho mbicururiza. Ntangira nishyuye inzu nishyura n'utuntu two gukoresha icyo gihe nasigara 110 nibyo nibuka ko naranguje icyo gihe ndagenda ndarangura kwezi kwa mbere amafaranga yo kwishyura inzu ndayabura kandi nacuruje amafaranga yo kwishyura inzu yanga kuvamo n'ubundi ndahembwa kuko icyo gihe isosiyete twari tugeze nko ku mwanya wa 7 kuko inzu iyo ugiye kuyijyamo wishyura amezi abiri urumva nishyuye amezi abiri ku mwanya wa 5 nari nafasheho mpereza wa 6 n'uwa 7 urumva n'ubundi nagombaga gukomeza guhereza abantu bo mu isosiyete. Yego noneho amafaranga ukwezi kwa mbere nkumaho nishyura inzu ncururizamo ukwezi kwa 2 n'ukwa 3 hafi amezi 6. Yego amezi 6 yose agera n'ubundi ntaracuruza ngo mbone inyungu. Yego ubwo nibwo nigiriye inama ndavuga ati aha hantu nkorera nshobora gushaka ikindi kintu nshyiramo. Nibwo natekereje ndavuga ati ngomba gushaka firigo
ngacururizamo ibintu byo kunywa amafaranga yo kugura firigo ntago nari nyafite yego nigira inama ndavuga ati ntekereza hahandi mu rugo nabaga ndavuga reka ngende mbwire mu makeza nagiye yo mbona baguze indi firigo reka ngende mwake firigo imwe mubwire ko ndi buyimugurire ndagenda mubwira wa mayiri ya firigo ntoya nkayikugurira arambaza si ugiye kuyikoresha iki ndabimubwira namubwira ati ahantu ncururiza byanze kuvamo ndabona ngiye gukinga kandi ndabona nishyiramo ibintu byo kunywa bishobora gukunda nuko arambwira firigo rero gifata uyitware nta kibazo amafaranga uzaba uyamanuye abona urumva ni nk'aho yayimpereye ubuntu arayimpa ndayitwara nyishyirayo noneho shyiramo n'ibintu byo kunywa noneho byo bitangira gukunda bitangiye gukunda noneho nkajya mbona amafaranga yo kwishyura inzu muri ya yandi nacuruje ikibina nacyo ndakishyura kirarangira ubwo urumva cyararangiye na hahandi ncururiza bitangiye kuza ubwo noneho kugira ngo ntekereze noneho kuba nabika aya mafaranga ya tipu yego nabonye bikunze nagiye ntuzanira icyuma wowe wonye bitavamo ubwo nabonye ahubwo bitangiye kuvamo nabonye kwishyura inzu mu mafaranga nacuruje biri gukunda yego ndavuga none ahubwo bitangiye gukunda nkaba ntari kubona amafaranga nkuye ku kazi kanjye ngo nze nyishyure inzu ya hano nacururije mbona ni sosiyete ndi kuyishyura bigiye kurangira nigira inama ndavuga ati aya mafaranga mbona ya tipu yego ngiye kuyabika ngiye kujya nyizigama hatavuyemo na rimwe natangiye n'ubundi natangiye shyiramo ibiceri kuko hari igihe nayabonaga nkagenda nkakuramo dukeya two mu rugo avuga ati ariko uko byagenda kose ntabwo ndi bubure igiceri cy'ijana ndi bushyiremo mu gasanduku kanjye yego ubwo agasanduku ni sisita wanjye wakankoreye nawe yigaga ibintu byo kubaza yari ari gukora sitaje ahantu yitwa muri safarayiti ndamubwira ati rero uzankorera agasanduku ukanzanire ndashaka kujya nshyiramo ibiceri arakanzanira ntangira kujya nshyiramo ibiceri byari ibya tipu uko umukiriya aje nashyiragamo amafaranga ya tipu icyo gihe gusa watangiye gushyira mu gasanduku ryari natangiye gushyira mu gasanduku mu kwezi kwa gatanu muri 2022 none ntangira ari ibiceri kuko urumva narayabonaga ariko mu rugo n'ubundi hari ibintu nkiyakeneye cyo kuyakoresha ariko nkavuga ati n'ubundi uko byagenda kose ngomba gukoresha amwe andi nkayabika washyiragamo ibiceri nashyiragamo ibiceri cyangwa se naba nabonye n'inote nkayishyiramo ariko mbere akenshi byabaga ari ibiceri ubwo noneho sasa ndavuga ati ngiye kujya mfata tipu zose mbonye kubera aba bantu ba matipu sinzi n'ikintu mba nabaha ba matipu bankunze ngomba kuyashyiramo aya mafaranga azayakoresha ikintu gikomeye ndavuga ati aya mafaranga ni tipu nta kindi ubwo ndatangira nkajya nyashyiramo kuva 2022 nibwo watangiye kubika tipu kugeza uyu munsi agasanduku nturagafungura hari ako umwaka ushize warashize ndakamena ako n'ubundi ako namenye bitangashyira n'ubundi yari make bitanyashyiramo kuko urumva umwaka umwe ushize nibwo natangiye kujya nyashyiramo yose yuzuye kuko mbere narayabonaga nkagirayo nkuraho yego nkagirayo nkuraho nkashya ariko kuva aho ubucuruzi bwanjye butangiye kugendera ayo kurya mu rugo aboneka ayo ku mbese nyine tipu noneho zose nkavuga ati nta n'igiceri cy'icumi ngiye kujya ngomba kuyashyira mu isanduku yose nabona 5,000 nabona 10,000 nkayashyiramo yose uko yakabaye uyu munsi rero uyu munyarwanda akazi yifuje ko agomba kuzafungurira aka gasanduku ku Isimbi ntabwo nzi impamvu ugenda ibyo wambwiye si byo shema akamwegereza arambwiye ati ngewe ndashaka kuzafungurira agasanduku ku Isimbi nkabwira abantu inkuru yanjye noneho nkanababwira na viziyo mfite mu buzima bwanjye reka tuguhe agasanduku gakure muri iyo ntuze ikure amafaranga ashobora kuba ari menshi cyane amafaranga ashobora kuba ari menshi harimo amafaranga y'abantu benshi batandukanye
uzi ukuntu wari uhangayitse cyane ibyo byigizeyo none se icyuma kiragafungura kiragafungura akira handitseho ngo agaciro agaciro k'igiceri agaciro k'igiceri none se kubera icyo wanditseho agaciro k'igiceri banza ugaterure abantu bakabone banza ugaterure abantu bakabone kandi gaterure gutya niba wabishobora gutya kararemereye cyane iyo ni iya bitanu harimo nyinshi iyo nari kuyinogoramo agaciro k'igiceri ni agaciro k'igiceri kuko natangiye gushyiramo ari ibiceri gusa ashyiramo nyuma rero uko ubushobozi bugiye buboneka nzana nkaho ndebe ko nagufasha noneho mbona inoti yampaye manese ehe gasanduku ntabwo kukamena bishoboka yego ni sista wanjye wagakoze mpaye none se ariko rero sha kwizigamira bishobora kuba ari ibintu bikomeye cyane iyo ashyira kuri mobile money kuri mobile money nahitaga nyakuraho ariko ahangaha ntabwo byoroha kuyakuramo kuri mobile money wahitaga uyarya cyangwa umuntu yakubwira ati ntamo ugahita umwoherereza cyane umwaka wose imyaka ibiri oya akangaka wavuze ko akangaka ko ni umwaka wose ariko hari akari nari naramineyemo n'ubundi agaciro k'igiceri yampaye dore uko kameze agaciro k'igiceri aho kuyabyinira aho kuyasindira aho kuyajyana muri za makeup n'ibiki amafaranga se yinjiriraga yinjiriraga hano hejuru wabonye hejuru ugenda ushyiramo duke tugenda twegerana bingana gutya se yamaye ku buryo z'amafaranga yitsindagira gutya bigashoboka cyane aho gaterure zana gufashe icyuma aho ngira ngo ngiye kumena hasi ujya kuyamena hasi yewe yamene hasi rero niba nta yampaye yampaye se turayabara tuyashobore aya mafaranga ntabwo twayarangiza ntabwo twayarangiza nshaka ko tuyabara se urashaka ko tuyabara intego ni iyihe kwanda intego yego aya mafaranga ngomba kuyakuramo ikintu ku buryo umuntu wese wampaye amafaranga ye azajya avuga ati iki kintu gifitemo uruhare amenye ati natanze tipu ku mpamvu runaka cyane burya ngo gufasha umuntu umwe mwiza ayo mafaranga ntabwo twashobora kuyabara turayabara uwaguhaye tipu nyinshi se uwibuka ni indi genda afate za bitanu gusa nibuka ni umumama ni benshi ni mama pasta hose dore ni umuntu agwaye aka senkisi cyane bamaga menshi umupasiteri hano harimo n'ay'abasitari ngaho tubwira abasitari baguhaye rero hari umusitari witwa riyoni ariyoni ariyoni yewe iwabo ni kagugu ni kibagabaga ntihasigaye atuye kibagabaga harimo amafaranga ye menshi menshi yaguhaye nangahe ariyoni ariyoni umwana w'umubakire yayamaye mu bihe bitandukanye hari uwaguhaye birindwi hari igihe cyageze njyewe kubera ko nabonaga agasanduku kagiye kuzura noneho mfata nkajya nyafata nkayashyira munsi y'agasanduku ubu se uri siri ko ntari bukwibe nunyiba se nta kibazo wowe ndiho kureba amafaranga nkajya nyashyira munsi y'agasanduku ari n'iza sensi noneho zamara kugwira bitanu azivunjishamo inoti imwe ya bitanu mu rwego rwo kwanga ko zuzuye ukadahita kuzura yego ni ukuvuga ngo wenda hano ubona nagiye nshyiramo icumi ntabwo ariko nayaboneraga yose umuntu yashobora kuba yaguhaye igihumbi undi magana atanu undi angahe ukayavunjisha akabihumbi ukavunjira umuntu yego noneho nkayafata ari ibihumbi icumi nkabona kuyashyira bigenda gute se ubundi kugira ngo umuntu tipe ayibone ntahita ayirya
ahubwo ahita ajya kuyiziga ayibika ndega nkubwire hari aba mama njyewe nzi bankunda pe nkabibona ko bankunda kandi atari kuvuga ngo bankundira ko nabakoreye neza kuko ntabwo umuntu ashaka kuguha tipu iruta amafaranga yishyuye nguvuge ngo ni ukubera bamukoreye neza niba umuntu aje akishyura 5000 akagusigira tipu y'10 ntabwo ari uko wamukoreye neza ikintu gitangaje rero ni uburyo wambwira guti se aho hantu ngiye kuri hoteli turi bukorere ikiganiro turahinjira gute ndahinjira nte n'agasanduku kanjye ku buryo nta muntu uri bunyibe amafaranga numvaga ko bari bumbaza ikirimo uti ko bashobora kunsaka bakantwarira agasanduku muri sanduku yawe nta muntu uyikora navugaga ati bashobora kumbaza ikirimo navuga ati amafaranga yanjye rero niyo mari mfite tagira umuntu nsagaye Shema y'amafaranga turayarangiza se Shema yaje akadufasha nta nubwo nari nzi ko Shema ari kuri ya mbere Shema ngwino udufashe cyabyariye ahiri ukuntu nari nzi ko Shema ameze kamera yishyira hasi kugira ngo tuyabare abantu bareba kubera Shema ibiganiro byose numva ngo niwe ubikora numvaga ko ashaka kuba agenda wenda ahumirije nk'ijisho rimwe none se reka nkubaze tuvugishe ukuri iyo ubikaga agasanduku wajya kubona ukabona leta y'u Rwanda ihinduye inoti sibyo bagahita bavuga ko abantu bafite kashi mu rugo ntibyemewe ayo mafaranga ntabwo ari buhabwe agaciro namaga mbitekereza mbicunga ukumva amaherezo ari ayahe namaga mbitekereza mbicunga ntabwo byabaho wajya kubona ukabona baravuze bati nta muturage ufite amafaranga mu rugo ngo nyine birarangiye byashoboka se ntabwo byari gukunda amafaranga nayatekerezaga buri munsi niwe muntu wa mbere mbonye ufite agasanduku ni nanjye mfite abantu bankunda cyane none se intego yo kubitekereza bwa mbere uvuga uti reka nkore agasanduku ni uko wayabonaga ugahita uyakoresha gutyo gusa cyangwa wari ufite intego urumva amafaranga narayabonaga ngahita anyarya noneho reba imyaka hafi 5 nari maze nkora nkajya nsubiza amaso inyuma nkabona nta mafaranga mfite ariko nari narose n'inzozi narose perezida perezida Kagame ni ukuri nari namurose namubwiye ngo inka yampaye ngo yanze kubyara noneho we yari yaraguhaye inka oya ni mu nzozi byari mu nzozi noneho we arambwira ngo inka yampaye ngo ntabwo yanze kubyara ahubwo ni njyewe ntayitaho ndamubwira ngo nampindurire ampindi arangije arambwira ngo ntago naguhinda inka ahubwo wowe inka yawe ntago uyitaho ambwira noneho ukuntu ngiye kuyitaho nkajya nyiha amazi hanyuma ikabyara ubwo rero njyewe nahise mbihuza n'ibi ngibi ndavuga ati n'ubundi aya mafaranga ntago tuyarangiza turayarangiza kwemeza nko kwakunda abantu basaruraga umuceri cyangwa kwica imegeri umuntu yaguye ku mugina sema agiye kuzana ntuze agiye kuzana fimbo niko none se wari ufite umutekano ungana iki mu rugo ku buryo aya mafaranga umuntu adashobora kuzayagutwara aya mafaranga yabaga munsi y'igitanda agasanduku waraza munsi y'igitanda ku buryo wakenaga se none agatekereza ego mana kwaga n'umuntu akubitwa ewana wabuze na 5 naraye nayaguzaga nkaguza kandi ugafite kandi ngafite nkaguza ariko ibyo ngibyo nabyo ntabwo ari sawa kandi nari mfite intego none se ahubwo iyo ukora sisiteme ya mobayiro mani pasuwadi kwa kuntu ugahita wibagirwa pasuwadi ntabwo byagushobora gukora byansabaga kujya nshyiraho buri munsi nyine ukayashyira kuri mobayiro mani kandi mwese pasuwadi wayibagirwa buri munsi wenyine wari guhita uyibagirwa hari ukuntu uyibagirwa emutiyene bigasaba ko uzajyayo hanyuma se ejo nakenera gushyiraho nabonye indi tipu gushyiraho gusa ntabwo bisaba ari ubwo bisaba pasuwadi gushyiraho gusa ni ukohereza niyo sisiteme ari gukoresha nawe se gutya kubonamo harimo inoti za harimo inoti zagize si umugesera ntabwo ari umugese sawalayi ubuse ni nkangahe ugereranyije nka miliyoni nk'ebyiri
Miliyoni ebyiri ntabwo ziri. Yego. Na miliyoni ntabwo irimo ndakurahiye. Yego mana yanjye. Ibi biceri se cyangwa ndakurahiye. Aya mafaranga se nta miliyoni irimo. Nta miliyoni irimo. Yego. Hano nta miliyoni irimo. Ese byavamo ra naba narakoresha. Bavuze ngo umuntu wazinze amafaranga menshi ayatware ngiye nahita ntahira. Yego. Wazinguyeho. Wazinguye amafaranga menshi. Hano nta miliyoni irimo. Yego mana twanabigura. Twanabigura. None se nta munsi wageze ukavuga uti sha aho bigeze ngiye kukamena tu byagezeho ariko nkavuga aho ya nzihangana nzihangana mbanze nkuzuze arya Jacques ntawe uri hari yara zadufashe ntagiye umuntu zadufashe yarahari hari kibazo nabo barahita bakeneramo tipe ariko nta kibazo nta kibazo tipu nta kibazo kabisa nyine ntaho byageze ngo uvuge uti aho bigeze ndumva bikomeye ntago byabura ariko buryo uzi ikintu ushaka uri bisaba kwiyima uriyima shanda kurahiye nge sinakwiyima mfite niyo mfite agacumi mita nkarya yego ehe cyangwa ugahura n'umuntu agahita ambwira ati rero hari igihe uba ukora n'abantu bakajya bibaza ngo cyangwa umuntu wahura n'umuntu ugasanga umuntu afite ubuzima bubi kandi uyafite ugahita uyamuha kabisa nanjye niyo mpamvu nayasigaga mu rugo umuntu agahura n'ikibazo mukorana muturana muturanye ntutekereze ko agasanduku ntabwo aya ngaya nayo abaraga nk'ayanjye ubwo si yo iyo mpfa nicyo kibazo harya ufite umugabo umwana arabizi se ko wabikagaho neza umugabo yazibaga agasanduku kari gahari arabizi amwe agacupa hari n'igihe oya ntabwo nk'ishopu niyo mahe niyo shansi wagize gusa hari n'igihe guteza ubwo ngubu ku buryo ujya mu kabari cyangwa ahumurirwa n'intongo n'urugimbu nako wese yari azi ko hari impanga na gutya yari azi ko ari ibiceri keretse batakaranze urugimbu muri karito yari azi ko ari ibiceri nta miliyoni ebyiri zirimo imwe se yo basi irimo imwe ntabwo ishoboka ntayirimo aya mafaranga rigarajagaraye ibaye itarimo rero miliyoni ntayirimo twakongera tukagafunga mwongera nkajya nshyiramo ntabwo yajyamo paka miliyoni igeze umwaka ushize se ufata ayo washyizemo wakuyemo angahe byari ibi biceri pe kuko sinanabibaze byari ibiceri n'utu tunote twa 500 byari ibiceri iyo ntiwayabaze kuki tutayabaze nibura ngo uvuge donc ubirebe imihigo yawe wahize kubera nari narihaye imihigo y'imyaka ibiri n'ubundi nari navuze ati ukora igisanduku kinini ni sista wanjye wankoreye akangaka cyaraguhemukiye amafaranga yarwanaga n'andi ima yashaje sha nibyo nta mafaranga asaza ariko rero ibintu bijya bibaho umuntu akabika amafaranga mu rugo ukarangara washobora kujya mu bitaro nta wamenya benere igahindura inoti oya ibaze ihindura iza 5 cyangwa iza 2 ndabona arizo nyinshi ntabwo yahinduka arahinduka amafaranga arahinduka nta handi umutima uba uri nari guhita mbitekereza uri muri koma ndi muri koma none zo ari kumenya bimeze gute oya mfite umugabo n'umwana sha hano nari kukwemera iyo waragiye uyashyira mu madorari idorari yanaya ngaya nari uzi yuko se amafaranga kuyakoramo wagira ngo turi gutoranya ibishyimbo nibyo ibi ni ibiryo reka sangiye ntabwo nabishobora ntakubeshye ntabwo wabishobora sinabishobora wabishobora kandi byasarubwa bitagiye baguseka papa wawe nabo n'iyi videwo z'ubu biragenda gute simbizi nta telefone agiye uzajya yakoze abantu murihangana none se ahubwo aho kwizigamira gutyo uyashyira mu gasanduku ntabwo wakora ikimina ukavuga uti ngereranyije ku cyumweru ntabwo atipu y'ibihumbi wenda 20 ni urugero n'ubundi ntibamo wenyine uri gukora sisiteme y'ikimina ukajya nko muri 2 ariko hari igihe mutangira ikimina umuntu mwagitangiranye agahita yigira nko muri Uganda mugahita mumubura ntabwo nzi impamvu nabitekereje gutyo ubundi aya mafaranga ni urukundo rw'abantu iyo navuze turi urukundo kandi ushyira ahantu hamwe
urukundo nirwo ruzatuma mbumuki nabaze nkariyo niwe mubakire ubuse uteganya gukora iki nyuma ni tumara kumenya amafaranga arimo hano ngangane nako ndabimenya kuko ntaramenya arimo nyine uteganya wowe kubyumva mu mutwe wawe uteganya gukora iki nteganya ntaramenya arimo sera sinaba mpanze mbere wapanze mbere none se uguteganya iki iranyishye urumva ngiye n'ubundi urumva natangiye gucuruza rero nibyo nshaka gukomeza urashaka gucuruza iki gucuruza ibintu byo kunywa byo kunywa amaji byo kunywa gucururiza hari akwarwa hamwe ntagasembuye karimo gasembuye harimo ibyuma use washobora kubiterura harimo ibyuma shema nibyo yimwe ukagicuruza ibyuma se ndabicuruza n'ubundi kandi abantu ngo barabikunda mvaye ziriya nzoga zishobora kuba zigezweho ziriya nzoga niba nta kibyihishe inyuma ziriya nzoga zigezweho kuko hari nshya ku muntu nyabugogo agifite nka saa mbiri za mu gitondo kiriya ubundi kimwe kiba gihagije ngo kimwe gishyiramo agataha anezerewe cyane aya mafaranga ntabwo turi buyarangize ibaza ko ngize ubunebwe bwo kuyabara kandi avuga ngo ntabwo ngagera muri miliyoni nisubiragira neza ariya mafaranga arabarika arabarika ndayabara mbahaye akazi se ubu se ninde rero modo wawe muri aya mafaranga muri aya mafaranga iyi poroje rero modo wawe ni narebeyeho kwizigama ye mu kugasanduku kugasanduku ubundi gihe uzi abantu nkunda buri munsi numva nanareba ni Dashimu na perezida Paul Kagame nibo bantu nyine buri munsi ntabwo bwakwira ntumvise amagambo yabo kubera iki Dashimu kambaye ntera Dashimu ibintu avuga byinshi ni Dashimu w'ikaronge Dashimu ibintu avuga byinshi atubwira uburyo ki hari akantu ajya avuga ngo ngibuye ngo igitonyanga gipfumura ibuye gake gake atari imbaraga ahubwo guhozaho icyo ni cyo rero njyewe numva ko ibintu byose bishoboka iyo wihanganye ugahozaho none se shema aya mafaranga wayaguha ngo minota icumi uba uyarangije kuyatondeka wahita uyagira yawe wabishobora ngiye kumara nka vente ubungubu yego none nabyanye ndabona bavuga ngo gutera imbere birashoboka ubuze ko byahita bidutsinda ese si byabatsinda umuntu akubwiye ati aya mafaranga minota icumi yatondeka neza uhita uyajyana banakuyayora niyo n'amasosiyete nagiye mbona yakoraga kompetisiyo yo kubwira ngo kwinjira mu kintu kirimo amafaranga yikaraga yego nanjye ndakise wakigiyemo oya ntabwo nigeze ngira ayo mahirwe nari kuyamaramo ikintu nshaka gukora nkumva uko kimera ni betting ni mbi ko hari abantu barya oya Jacques ngwino udufashe twaguye ku kiguri cy'amafaranga yamaye reka aze wenyine nta kibazo kaguye ku kiguri cy'amafaranga kaguye ku kiguri cy'amafaranga atambuka ujya hariya hano umuntu ari kubara ari guhita ayatwara aturusha utaratangira niba ahubwo ari n'urugamba kaguye ku kiguri cy'amafaranga ibisa bikwibukije kija kuko n'iwacu ntabwo tujya tuyatunga nk'ayo ntabwo ugeze mutunga amafaranga angana gutya iwanyu mu rugo reka da kuva wavuka ntabwo umuryango ujya utunga amafaranga angana gutya n'ubwa mbere yabonye noneho cyarimo cyangwa se wenda nko mu matsinda mu matsinda bari kuyabara neza ubwo yaba angana atya itsinda ryacu ndakeka nk'iri niryo rigaragaza nta kinegeze mbona tubara nk'ayo ni ukuvuga ngo ntabwo iwanyu wigeze ubona amaya atunze bingana umwana agurishije nk'amasaka cyangwa n'udushyimbo neza ugereranyije ubona angahe ugereranyije ni nka miliyoni wenda nk'enye miliyoni enye ariko jacques koko ko areba miliyoni enye ntabwo bishoboka ahubwo zuba byarenga ibihumbi magana ane ntabwo biri burenge wambabariye koko udatuma ndira magana ane bishobora kutabonekamo yego
Nukuri? Hano harimo miliyoni ebyiri. Miliyoni ebyiri ntago zishoboka. Dore utunoti turimo n'utungutu twa 500 tuzi. Oya, utwo ni two duceya. Utwo ni two duke. Sha, nk'umuntu wo mu cyaro yarizigamiye amafaranga angana gutya. Ahita aba umukire byaba birangiye. Ntago yayizigama ngo ibashe utuye mu cyaro. Neze ntiwayizigama, kuyizigama mu cyaro, mu mujyi no mu cyaro wayizigama. Ahubwo mu cyaro ni uko ufite business byibuze ukora. Yago. Ese bamwe ngo nayo uzakorera ukabizigama ukayabona. Aya ngaya ni tip. Kandi Jack wabona tip zose azirye. Tip y'iki se? Nta tip z'iki wa? Umuntu acuruza ibyuma. Acuruza ibyuma. Uko niho wabona amafaranga angana niyo business isigaye. Ese nta bantu b'icyuma barimo hano batipa? Oya, aha ngaha aya ni aya mbere yo muri salo gusa. Akazi kanjye ayaho mfite aho nyashyirayo. Ntabwo arimo hano. Ni urugamba. Mbese nko kubara amaturo nayo ko numvise agiha agasoro mbona agiye bayatanga barangije kuyapanga. Mbese nk'iyi noti koko iyi ntu ihombye? Ego mana yawe, kareka za bitanu zashize. Ibiceri ze kubibara? Ibiceri ntabwo bigora. Ntabwo bajya babibara. Ibiceri ntabwo babibara, baresti bapima ku biro. Urestimatinga. Buriya igishaje kiba gipima nk'igishya. Igiceri gipima kimwe, ahubwo inoti zo iza bitanu ngo miliyoni ngo bari ikiro. Iza bitanu ko nyanumva ko nta miliyoni yaba irimo ngo ni ikiro cyaba kirenga nta yaba irimo nimba ari ikiro kuko yose ni ikiro. Ni ukuri miliyoni bari ikiro? Ego mana yanjye, ibyo bintu ko nabyumvanye kadafira ngo we niko bipima. Bavuga ko miliyoni ngo ibipima ikiro. Oya, ntabwo cyagera. Ariko nyine ubwo keretse ari nk'iza bitanu kuko ahubwo cyarenga zibaye nk'iz'igihumbi. Ukuntu zibaye nyinshi. Ayo mafaranga nta miliyoni ebyiri zirimo. Yewe ga mana nyagasani, baze ntayarimo. None se hari umuntu wari ufite amafaranga menshi gutya nkawe mu Rwanda? Mu Rwanda? Mu nzu? Yego. Ntawe. Nyine umuntu warundanyije utunoti gutya bayafite muri banki. Mu rugo ubundi? None se ubundi ntabwo wagize ubwoba ko kubika amafaranga mu rugo bitemewe? Sinakubwiye yuko ariko hari umujura wigeze kunsanga nigeze gusanga. Ubundi njyewe naravugaga ati niyibeshye. Ni njye nawe. Nararaga nyarota. Umaze imyaka ibiri udasinzira? Ntasinzira neza. Hariho rigeretseho igisasu ubizi. Ubu noneho reka nkubwire, abajura rero iwawe niba bahaza. Ubundi ntabwo bari bubyizere ko nta kandi kariryo. Ntabwo barizera gute ko nta kandi kariryo? Nta kandi kariryo. Reka mbabwire babyumva. Oya nta kandi. Ntabwo kabura ntawamenya. Oya. Kandi kariyo da. Taneza abajura biriye iwacu. Amafaranga sibwo atunaniye. Ubu twiriyeho dutoranya amafaranga. Ararangiye. Wowe kuko uri nyirayo ubona biri ku. Oya nta kibazo ndabaha tipu. Kuko kubwa urumva aratabishaka. Amafaranga ni. Ubwo ndumva atarangira. Umugabo wa sarabizi ko ari ibi ngibi waje. Umugabo wanjye nta kintu namuhisha. Yambazaga ngo noneze gahantu ndahinjira nte kuko ngo buryo agasanduku badashobora kukanyira. Numvaga ko bari buhite bambaza ngo hari ni iki. Abantu bose bampaye tipu. None se waba utubwiye ariyo ni gusa undi nini? Ariyo ni. Hari umumama, abamama benshi basengera ahantu hitwa muri Prayer Paris. Prayer Paris? I Kanombe. Ushobora gusanga hafunze. Oya, insengero nyinshi zirafunze. Nyinshi hariho akagufunga. Ariko ikintu gishimishije. Ariko ntabwo ari ukuvuga ko badasenga neza. Ikintu gishimishije ni izo muri karitsiye bagiye bafunga zo zabaga ari stress. Zabaga ari stress kabisa. Aho wiryamiye nka saa cyenda ukumva ngo barimo niba ari amavuna, niba ari iki? Saa cyenda. Shema, ubu se aracyagaragara nyir'amafaranga? Arimo aragaragara.
katurebe excitement afite. Sha. Nese sha. Wa mafaranga atunze mu buzima bwawe menshi. Yawe yafite icyarimwe ukayabara icyarimwe yateruye. Yaranga yawe amafaranga 320. 320 nayo buyambaje. Wari yateruye. Wari yateruye icyarimwe. Inga. Yo nkari ko yari ya daje 320 yo mu cyarose. Nagari yose y'inka. Hari aragi harimo no kwizigamira imishahara n'iki n'iki. Nari mfite. Zindi henesha. Nara ko navuga gato ndebe ikintu nikorera. Harya ufite umugore ja? Ya. Kandi ubu nta mukobwa ushobora guhita akwemera. Nkemera se mfite ikiko yabaye. Umuntu wabashije kugurisha henesha tu? Nizo turwasaze. Nizo turwasaze iri he? Ari he? Mbajije nayo nawe. Wese wayashyize he? Inkora iri urayimara yararangiye naje Kigali gukorera ibibazo none ndabona kuyibona none se ujya kuyigura bwa mbere wari wayakuye n'umuntu wayiguhaye ni nari naratangiye hariyo bari baratuhaye nk'umuryango mu muryango barayibaha muragabana murorozanye 320 icyarimwe wumva mu buzima bwawe koko kuzatunga miliyoni bishoboka icyarimwe nyine yawe ukayireba ukayibara birashoboka se ngiye singiye kuyibara ari yanjye iyi ntabwo ari buvemo humo oya iravamo iravamo pe nshya ibiceri byo ntabwo nabibara ntabwo imana yabyemeye ibiceri tugiye kubibarura mu gasanduku jean akagenda bibare jean wigeze ubaraho amaturo kugira ngo tukwizere aya ubwo ntuzizera umuntu ubara amaturo kuko nibo ba mbere nta muntu wiba amaturo ahubwo nibo bantu ba mbere nta muntu wiba amaturo none se n'abo duturira nabo bayarya ubonye gahunda y'umusoro se ishobora kujyaho izanwe n'iki gahunda y'umusoro rero igihugu nticyabibonye kigatekereza yuko ishobora kuba ari harimo ba bandi badukora mu mifuka hano bafite momo pe upfuka muri gusenga bajya kubona ukabona ngakanda akanyenyeri Jacques yataba hano ntabwo yari kuba nako shema wagira ngo yarayabaze menshi wagira ngo yabaze amaturo wenge ndi kugira vuba kugira ngo yagire kandi wowe urabona tuyabaze vuba eh ndabona ari gushira uri kubona twiyose ndabona ashira ko miliyoni yageze ntacyo miliyoni ntabwo irimo yego mana yanjye byonyine yibukoze igihumbi za magana za bitanu zigize miliyoni ukuntu ziba ari nyinshi kandi none izi ngizi zirazinguye akiyere z'igihumbi kandi hariya nta miliyoni irimo na etambire ko gukorera oya ntabwo yabura ntabwo yabura ariya mafaranga ashaka uzi ko hari umuntu wayarya ijoro rimwe hano kuri galaxy ijoro rimwe reka ari umunyamahanga ari umunyamahanga weze ntabwo wayarya aya mafaranga ntabwo arya ijoro rimwe sebe nari nyafite nka bugacya mu gitondo nkasanga nayariye ahita niyahura ahita niyahura niyo mpamvu rero turi kuvuga ati ibyo bivuga ngo turaho kujyana ibi ntitubikubazira rero ndetse baraturaho kujyana ibi ubundi yagiye ntabwo wamaze ko yagiye gusa wenda hagati aho umukecuru byaje kwa ngombwa agahita arwara umuvuzamo mu cyaro urabizi ubuzima bwabo harimo igihe bahita bakoroga umwana we yaje i Kigali hari igihe bahita bakoroga mu cyaro niko bigenda kandi ugasanga bamurogeyeho ikize ngo yarahinze ngo hari umurima ngo yari afite wera niyo mpamvu kwiheba ntigeze niheba cyane ko nabonye hari aho yagiye byari ngombwa oya ntuzihebe narengeze ngo waje i Kigali kubitana n'abakobwa b'i Kigali bagukundisha kurya amafaranga cyangwa barabikwigisha ntabwo wifuza kugira inshuti y'i Kigali neza umukobwa muzashakana uzamukure ntayi ufite gahunda yo gusubira mu cyaro ko numva ari hatari gusubira mu cyaro ko atari sawa abakobwa b'i Kigali barya amafaranga menshi oya ntabwo ari hose nuko wavuye Nyaruguru iyo waravuye i Kigali si ugira ngo wari kugapfundikira ntabyo yari kubasha nuko nari nzi ko iwacu ari kure buriya ni ukuvuga ngo waravuga uti sinshaka gusubirayo ewe wenda sima nshaka no kubyumva ariko da Jacques uzisubirire kuri gakondo ntawamenye icyo Kigali ntabwo ari iy'abakene ariko nawe umeze none se bimazemo imyaka ingahe
Kuva 2020. Kumbi? 2020 se mwaka byaramwe. Kuzashinga urugo? Yego. Bega ibiceri. Ibi biceri ntabwo turi bubibare. Se hano nsarimo nk'ibihumbi 200 by'ibiceri. Ibiceri harimo ibihumbi 200 ahubwo gusa. Oya ibiceri byo ni 200. Oya amafaranga wayabonye. Ibiceri ni 200. Eh go mana yanjye. Hano harimo ibihumbi 50. Cyonyine. Ibiceri? Amahanga. Kuziko muzugura amafaranga y'urwa 50. Ibiceri ni 500. Ibiceri? Ibiceri ni 500 se? Cyane. Urabona ari 500. Uzazana ku box ubiyoreremo. Ngende bibaye hari yavuba. Ndende kubundi hasi iyo byiza. Ndende bari kumutunga itondeka. Cyakoze. Mana ni nzi. Cyari mudufaranga da. Uzaguza ngari 150. Akabura ni akadawa washyizemo kugira ngo atazagira umuntu gato. Yatwara. Aka kantu ntabwo ari njye nasazanye nagasanga. Ndabwo twagasanze. Ese buriya twagize buriya ni umuhungu wanjye wagashyizemo. Nawe yajya agashyiramo. Uzakazana ku kabokisi ya yoro yashyiremo ujye kuyabarira hariya hirya kariya kuri esikariye. Yoro uyishyiremo hano. Shema ko ugiye se. Shema reka agende. Uzakajya kwicara hariya yabare. None se ayangaya ndayabara njyenyine. Uzakagiye kuyabara. Ayangaya se. Buriya bari bicari gusa. Ayo ngayo ugiye kuyabara wowe. Se ngiye kuyabara. Andebs. Ariko Shema ari kumfasha. Kuyabara? Kashema abanza agenda yongera hagati. Shema yongera hagatara cyangwa aracyagaragara nyir'amafaranga. Hey. Utangiye kubara se? Shema nawe rero ngwino ubare. Ibiceri byo ntabwo nabibara pe. Reka be mbasirimira. Shema ariko ntabwo agaragara neza. Ni sinematiki. Walahi. Ubuze mugereranyije ari bangahe? Miliyoni 3. Cyakoze ushobora kuba udacika intege. Ahagari byo rega. Cika intege ni bibi. Ugiye kurunda hano? Waba ari hariya kuri esikariye? Hariya habona. Atabaze nayahe. Mereza z'igihumbi. Mbo, ese wako estimating? Ni biki? Tugakora estimation nyine ku buryo mwavuga ati ibi ni nk'ibihumbi 15. Ibi 15. Kandi baba bavuze ko nta miliyoni irimo. Hari izafatanye. Shema banza ubereka uyu mufungo ukuntu ungana. Izi za 5 twazivumbuye. Ni miliyoni 1,208,000. Shema zicamo na kamera. Iza 2 zabaye. Twabaze kuva saa 9 butwiriyeho. 1,208,000 za 5. Ngewe hano iza 500 n'iz'igihumbi zabaye 155,000. 155,000. Teranyaho. Abaye angahe? 1,435,000. 1,435,000. Kongeraho izi za 2 zawe? 300,000. Bikaba? Bikaba 1,735,000. 1,735,000. Mbese biriya biceri barara angahe? Ni nka senkani wenda. Ni nka senkani. Jacques bimaze kuba ngaho ibiceri.
Ibiceri birenga 50,000. Birarenga. Clarisse. Mu gihe turi gusoza rero. Ni imwe na 75,000 ya dufite hano. Ego, ni imwe na 75,000. Imwe na 75,000. Noneho ibiceri rekanze Jacques estimating. Ja umaze kubara nka kimwe cya kangahe? Ibo 32 by'ibiceri. Ni nka 70. Okay, ubwo tuyongereho. Eh. 70. Okay. Imwe. Imwe na 800 ni note ya 5. Imwe na 800 ni note ya 5. Ni nka 1,900. Ukurikije ibiceri ukuntu bingana n'ukuntu izi note zingana. Reka noneho dusoreze kuri aka kantu. Hakurikiye hiki. Ebyiri ntago zuzuye. Eh, hakurikiye hiki. Akurikiye gushaka zuzuza. Arugukiyeho azuzuza kuko nizo napangiye ayuza miliyoni ebyiri ebyiri zazipanga igiko zitari izawe ehe nagereranyaga njye nagereranyaga ubu urashaka ko wakurikiraho iki se Clarisse ndashaka ko njyewe aya mafaranga n'ay'abantu benshi batandukanye duhereye kuri Ariyoni Pastor Rose Karasanyi Mama Bella Mama Nene mva n'abantu benshi nawe n'ukuntu mvuga okay rero aya mafaranga n'ayabo ubusa yanjye ikintu ngiye kuyakoresha ni ikintu n'ubundi ubundi iyi niyo fondasiyo y'ubuzima bwanjye ubu ngubu ngiye gushaka uburyo cyangaya nta n'igiceri cy'icumi kivaho icyambere agiye kurakora mobile money ndekareza kuri mobile money wa mujura we ihebe aya mafaranga ntayo wabona oya ntabwo nyaraza mu rugo ariko nyine mfite ibintu byinshi mu mutwe ngiye kuyakoresha kuko narabigambiriye buri gishoro ariko ndakibonye nyine ubu n'icyo ugiye gukora ntabwo uzi ikintu ugiye gucuruza ntabwo mu mutwe ntacyo ntabwo nakibonye reka nkwereke ngiye nzagusura ahantu uzaba watangiye business yariyo yose sibyo tubereka tuti izi noti mwabonye izi ngizi cyakoze za 500 zigira igikabyo koko zigira igikabyo uzi gushaka gutekereza ko ari amafaranga menshi ibaze ko aya ngaya yose ni 150,000 na 5 nizi za 5 na biriya biceri bari kubara tuzagusure twereka abantu ko cyane hari aho wavuye mu kwizigamira kandi mpavanywe nabo n'abandi je nabonye abantu kuva nagera I Kigali abantu bangiriye neza ku buryo kandi none habo bantu nabakire n'igihe mbandikira ntibansubize ari nk'ukuntu ushaka kubwira umuntu ngo warakoze ukabona nta gusubije nkavuga nti rero njyewe ngomba gukora ikintu noneho kizajya kivugira umuntu abone ko nibura icyo yakoze hari icyo kivuze mu buzima bwe cyane nibura icyo yampaye hari icyo nagikoresheje nicyo kintu nashakaga yego reka dusoze dushimire by'umwihariko abantu bamuhaye tip uhereye kuri Ariyoni Buzindu ni umwe mu bakobwa beza cyane dufite mu Rwanda kandi umwana uvuka mu muryango mwiza n'umuhanzi akaba nagira umutima mwiza hanyuma ubwo n'abandi tutazi harimo n'uwo mupasiteri uvuze Karasanyi n'abandi bagiye baguha tipu ikindi abantu bahabwa tipu ibingibi bibisoma ushobora guhabwa tipu y'igihumbi ku munsi ugatagetinga umwaka wose ugatagetinga umwaka wose ukavuga uti iki gihumbi umwaka wose ugirwa n'iminsi 365 niba ukoramo iminsi 350 wa muntu uwo mwihirinze ukora cyane ubwo ibyo n'ibihumbi 350 ushobora kubika byaba igishoro ubwabyo utarebye no ku mushahara wawe bibisoma Clarisse wakoze cyane kandi bonne chance ubwo unyemereye ko nzagusura nyuma y'igihe kingana iki amezi atarenzane we ni mu kwa 12 yego wakoze cyane namwe murakoze